cyacu cy'umuburo wa mbere nuko Yesira akiri imbere y'ingoro y'Imana nuko Ezra akiri imbere y'ingoro y'Imana apfukamye asenga yego avuga ibyaha bakoze kandi arira imbaga nyamwinshi y'Abisirayeli abagabo n'abagore n'abana bateraniye aho yarari barira cyane nuko Shekaniya mwene Yehiyeli uwo munsi ya Elamu abwira Yesira ati twacumuye ku mana yacu twacumuye ku mana yacu kuko twebwe Abisirayeli twebwe n'Abisirayeli twashatse abanyamahanga twashatse abanyamahangakazi twasanze muri iki gihugu twari twasanze muri kino gihugu ariko nuko bimeze bityo nuko bimeze bityo turacyafite icyizere rekera aho ngaho amaboko yacu tuyarambure twese tuvuge ngo amina uko mbele kuna matunda ya uzima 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 kwandagamo dusukure dusukure turi hafi kwinjira mu nyigisho z'uyu munsi zo gusukura inyubako zacu twataye haleluya turazigeramo buri kiya gice cya cumi kiza kinezeza cyane bibiliya zivuga ngo Ezra yari mu ngoro apfukamye asenga Imana abantu benshi baragenda b'abayahudi bajya ahantu ku ngoro y'imana basanga umutambyi Ezra aho arimo arasenga imana baricara baratuza bumva amagambo arimo aravuga